kino kiganiro twari twabateganyirije uko Kagame FPR-DMI n'abanyamerika batwerereye Ubufaransa jenoside yakorewe abatutsi. Ibi bikaba bimaze kuba akamenyero ko buri gihe iyo Paul Kagame abikeneye atunga agatoki Ubufaransa aburega kuba ngo bwaragize uruhare muri jenoside yakorewe abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi. Ni muri urwo rwego rero yigeze gushinga komisiyo mucyo ikaza gufindafinda raporo yasohotse tariki ya 5 z'ukwa munani 2008. Iyo raporo ikaza kwanzura ko Ubufaransa ngo bwagize uruhare ku buryo butaziguye muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Ejo bundi rero nanone tariki ya 11 z'uku kwezi turimo kwa 12, ikigo cy'abunganizi mu mategeko Cunningham Levy cyangwa Muse LLP araza kubivuga neza, Dr. Theogene Rudasingwa w'umwongereza unaturiye aho ngaho icyo kigo kiri Washington. Icyo kigo rero gikora Washington DC nacyo cyasohoye raporo itangira igira iti guverinoma y'u Rwanda yadusabye kunonosora ibikoresho bigaragaza uruhare rw'abategetsi b'Ubufaransa muri jenoside. Dr. Theogene Rudasingwa rero ijambo ni ryawe. Nzi neza ko wagiranye muri mwaka w'1994 imishyikirano n'abategetsi b'Ubufaransa nka Alain Juppé, ba General Mercier n'abandi. Turagusaba rero nk'uko twabigusabye ko bidukundira tugushimire, turagusaba kudusesengurira mu ncamake ibyino raporo y'icyo kigo cy'i Washington aho utuye. Ijambo ni ryawe. Urakoze neza cyane Joseph, urakoze cyane nawe Sixbert kuko waje kwifatanya natwe muri iki kiganiro kiza kuba kigufi. Turacyasesengura, tuzagira umwanya wo kubishyira mu buryo kugira ngo na context zose zumvikane. Icya mbere navuga mu by'ukuri nta gitangaje nk'ukuntu nawe Joseph wari ubivuze uti hari n'andi maraporo yagiye aza, ahubwo nahoze mvuga ni n'uwakwandika yavuga ko bayise ngo ni Muse report MUSE, kuko abo bantu ngo bakoze iyo raporo ni abantu mu by'ukuri b'abavoka, ni umuryango w'abavoka ubundi nyine ucuruza ubwo bushobozi n'ubumenyi bwabo muri ibyo bintu by'amategeko. Uwagiye kuri website y'iyo organization yabibona. Nta kintu rero gitangaje kubera ko ibyo bya mucyo byabanjirije ibyo ngibyo ndetse n'ibindi bikunze kuza biherekeje icyo umuntu yakwita narrative ya FPR na DMI, kuko FPR DMI inkuru yabo ni iyihe ku mateka y'u Rwanda kuva muri 1994. Inkuru ni ukuvuga iyo nkuru nanjye nahoze mu bantu bayibibaga, bayisakazaga, bayishishikarizaga abanyamahanga. No kuvuga ngo indege ya Habyarimana yahanuwe na kariya gatsiko k'intera hamwe, kariya gatsiko mbese ka MDL MRND-CDR, agatsiko ka MRND-CDR, kugira ngo batangize genocide. Ngo extremists b'abahutu nibo bahaniye indege kugira ngo batangire igikorwa cya genocide y'abatutsi. Ikindi muri iyo nkuru ya FPR DMI ikavuga yuko mu by'ukuri FPR ariyo yahagaritse genocide, kandi hero mbese intwari muri ko guhagarika genocide y'abatutsi akaba ari Kagame. Icyo ni igice cya kabiri cy'iyo nkuru. Igice cya gatatu kikavuga mbese ko Abafaransa ari bo bafashije buriya butegetsi kariya gatsiko ka MRND-CDR gukora genocide y'abatutsi. Ibyo rero akaba ari byo bice bitatu by'iyo nkuru. Kuva muri 1994 icyo kintu ubona ko kitigeze kivaho, niko iyo nkuru ivugwa buri gihe. Icyo umuntu yakwibaza rero ni ukuvuga ngo kuki ubu noneho bongeye harimo eko muri studio, ariko Joseph sinzi impamvu yabyo. Wareba neza
ntabwo mbere ko wenda iwanjye nshyire muri mute, reka nshyire muri mute wenda niba ari icyo byagira cyangwa nsanzwe na sixbere kubikora. Okay, nicyo numva twakora muri aka kanya. okay. Yes, ndumva nyine byashobotse ukomeza aho ngaho byashobotse. Icyo cy'umuntu rero yakwibaza ni ukuvuga ngo kuki ubu ngubu hongeye gusohoka ikintu cya raporo nk'iyo ngiyo, raporo iva mu bantu bikorera ku giti cyabo, abantu prive, abantu mbese bacuruza ubukorikori bwabo, kandi bazi neza ariko ikibazo gikomeye cyane ku kintu kijyanye na jenoside ntabwo ari buri muntu wese, yewe n'igihugu ntikibifitiye n'ububasha. Ibyo ni ibintu bicungwa n'amategeko mpuzamahanga, uburyo bikora n'uburyo bikorwamo n'uburyo ayo maraporo akora. Icyo rero kuba bagikoze uyu munsi nicyo umuntu yakwibaza ati icyo bagamije ni iki. Ubwo wenda umuntu azagerageza gusesengura nyuma kwerekana impamvu byaba bikozwe, ariko genda tekereza impamvu eshatu, ubwo namwe mwaza kunyunganira. Iya mbere ni uko tugomba guturuka mu gihugu iwacu mu Rwanda, ukuntu ibintu ririya torwa rya Kagame ryagenze, abarirenganiyemo nk'uriya mudamu Diane Rwigara n'umubyeyi we, n'iriya terabwoba n'ubwicanyi buri gihe buranga biriya bintu bibera mu gihugu, na press mbi cyane hirya no hino ku isi, cyane cyane ryerekanye uko ubutegetsi bwa Kagame buteye, ukuntu yigize mbese ubu yabaye life president. Hari ibyo bibazo ndani mu gihugu byo agomba kugerageza gutwikiriza ibikorwa nka bene ibi ngibi byerekana ko umwanzi ari Abafaransa, umwanzi ari umuntu uturuka hanze, hamwe rero no kwerekana yuko ari we muntu mu by'ukuri ugiha protection, ugikingiye ikibaba Abatutsi, dore ko n'ubundi muri iryo nkuru nahoze mvuga avuga ko ari we mukiza w'Abatutsi. Ariko kubera uko Abatutsi bameze muri iki gihe, uburyo abicira kurwara nk'inda, ibyo byose nyine kubazi ko hari uko Abatutsi bacitse ku icumu, ari n'abandi uko tumutekereza uko tumutekerezaho, ibyo byose agashaka kubibutsa yuko Abafaransa n'ubundi aribo bagize uruhare mu kubica, kandi ko ari we mukiza wabo. So hari izo elema zo mu gihugu ndani. Mu karere tumaze iminsi ku biganiro by'iradiyo Joseph na Sixbert, muribuka ko twakomeje kwerekana ukuntu ibintu biteye mu karere, cyane cyane ko no muri itangazamakuru ryo mu Rwanda ritegekwa na DMI wabonye yuko bakomeje kwerekana yuko Ubufaransa rurimo kuvira indimwe u Rwanda na Uganda, burimo gukoresha Uganda cyangwa se bufatanyije na Uganda ngo mu bikorwa byo kugira nabi ubutegetsi bw'i Kigali. Ibyo nabyo twakomeje kubona muri za media z'u Rwanda. Ubwo nacyo harimo ikintu cya reaction, impamvu iyo raporo yabisohotse ubu ngubu, nubwo ibikorwa byo gushakisha uburyo bakora iyo raporo bigomba kuba bimaze igihe. Icyo ni icya kabiri. Mbese ibintu bibera mu karere kandi bituruka ku bikorwa bya FPR-DMI, nabyo ni ikintu umuntu yatekereza kuba yibaza ngo kuki ese iyi raporo isohotse muri iki gihe. Icya gatatu cyo navuga ni cya kindi buri gihe gihora mu by'ukuri kiremereye Kagame we ku giti cye na kariya gatsiko akoresha, ni ikibazo cy'indege. Indege yaguyemo niwe watanze, mbese niwe watumye iyo ndege ihanurwa, niwe watanze amabwiriza yo guhanura indege. Yaguyemo Habyarimana, perezida w'u Burundi, Cyprien Ntaryamira n'abandi bose baguye muri iyo ndege, kandi arabizi neza yuko iriya investigation, buriya bushakashatsi buhoraho kugira ngo abagize uruhare
muri icyo gikorwa bamenyekane. Muribuka ko buri gihe iyo hagize ikintu kivuga kuri icyo gihe kuri icyo kintu Kagame asaza imigeri. Muribuka ko yirukanye ba ambasaderi, muribuka ibyo yagiye akora hagati aho hose, sinakongera ngo mbarondogorere mbisubiremo, abantu barabizi. Ariko buri gihe icyo kintu cy'indege gihora ku mutima wa Kagame, kuko azi neza yuko kitazigera kizima, ko ikindi gihe icyo kintu mu bihe bizaba byahindutse atakiri ku butegetsi, akatsiko ke katari ku butegetsi, kugira ngo bakore bene ibyo bikorwa hirya no hino ku isi. Urumva ko icyo gihe abatekereza ati abantu amaherezo bazandyoza ibi bintu by'indege. Ntabwo ibyanka bene ibi ngibi ntibijya bihera, bishobora no kumara n'imyaka 50-100 mu butegetsi bubifitiye ubushake, bukagerageza koko kwerekana uko icyo gikorwa cyakoze n'abari bakiri inyuma. Icyo kintu cy'indege rero ni impamvu ya gatatu mu by'ukuri umuntu yavuga ko iherekeje ibintu nk'ibi ngibi, kubera ko ni ibintu bihora ku mutima wa Kagame. Ubwo muri make rero mu gutangira nyine ngo tuganire kuri iki, navuga ibibera mu Rwanda ubwabyo n'ibibera mu karere, n'icyo kintu kijyanye n'ihanurwa ry'indege. Ni ibintu mu by'ukuri umuntu yavuga ko bizahora bizengereza Kagame, agahora ashakisha uburyo bwo gutuma iyo story isohoka. Murabona ko yasohotse uyu munsi, kuko n'abo bantu bakoze ibyo ngibyo, uwo muryango w'abavoka, iyo kompanyi y'abavoka iri hano iri muri Washington, murabona ko byasohotse muri za CNN, bigasohoka muri Fox News, muri Financial Times, hirya no hino bakabihererekanya. Ibyo rero nibyo Kagame aba ashaka, kubera ko biba bisa nk'aho bimuvanyeho pressure ku bibazo biri indani mu gihugu, mu bibazo byo mu karere, ndetse n'icyo kibazo gihoraho kijyanye n'iby'indege. Utibagiwe noneho n'icya kane mu by'ukuri nibutse, ntari nkuriye no kwibagirwa iby'uruhare yagize muri jenoside y'abahutu, ibikorwa by'ubwicanyi byabaye mu Rwanda ndetse bikabera no muri Kongo, byahitanye abahutu bigahitana n'abanyekongo batagira ingano. Ibyo byose wabonye ko mushiki wabo yavuze ngo yego koko ngo hari abahutu ngo bapfuye, ngo ariko ngo abo ngabo ngo bapfiye, sinzi uko yabyise, ngo ni ibikorwa harya by'intambara. Muraza kunyibutsa, sinibuka uko yabivuze, ariko yabishyize uruhango ngo nabaguye mu ntambara, ntabwo ari abaguye muri jenoside. Iyo ni impamvu mu by'ukuri nari nyibagiwe kandi ikomeye cyane. Iyo nakongeraho Joseph na 6bel naba mbashubije ijambo mukanyunganira. 6bel na Joseph muracyanyumva? Ndakumva neza cyane. Ntabwo uri kunyumva? Ndakumva wowe. Yego 6bel mu kanya ndamwita. Nari ntanze izo ngingo uko enye, impamvu tubona Kagame yabakoresha nyine iyi miryango iri prive kuvuga inkuru yo FPR DMI basanga ngo kuva muri 1994. Nshimangira icyo ngicyo cyuko ibintu byifashe mu Rwanda, uko byifashe mu karere. Ikibazo cy'indege yahanuwe na Kagame n'ako gatsiko ke, ndetse n'ikibazo cya jenoside y'abahutu, ibyo bintu bihora ku mutima we, agahora mbese ashakisha uburyo bwo gushakisha iyo nkuru kugira ngo ikomeze ivugwe, itwikire ubwo bugizi bwa nabi bwe. Ubwo nari mbashubije ijambo kugira ngo namwe munyunganire. Urakoze cyane. Mbere kugira ngo 6bel muhe ijambo, nagira ngo ngire utuntu nka tubiri nibutsa. Akambere nuko iriya raporo nk'uko nayo ubwayo byivugira, ya raporo ya Muse nk'uko ibyivugira, leta y'u Rwanda, guverinoma y'u Rwanda yasabye yuko ikorwa mu kwezi kwa 11 2016, umwaka ushize, nuko kwashize umwaka umwe. Ikindi cyo mbyitegereje, buri gihe Kagame FPR DMI asaba ibintu nk'ibyo ngibyo ari uko ageraniwe. Bityo muri uko kwezi kwa 11
2016 mu gusaba iyo raporo hari ikintu kihegereye kigaragara nuko mu kwezi kwa gatandatu Kayumba Nyamwasa yari yohereje kwa noteri raporo nyine ubuhamya bwe bwo kuri iyo ndege yohereza ubuhamya bwe bituma ndetse bongera no gufungura Ubufaransa bwongera no gufungura dosiye y'indege kuko Kayumba Nyamwasa yari yavuze ati ndashaka gutanga ubuhamya anabishyira no kwa noteri aho mu kwa gatandatu 2016 hashize amezi 5 gusa Kagame nyine asaba icyo kigo cy'i Washington gukora iyo raporo yasohotse uno munsi ariko mu by'ukuri bakaba baragejeje kuri guverinoma y'u Rwanda ejo bundi tariki ya 11 nk'uko nabivuze mu gutangira kino kiganiro. Akandi kantu nagira ngo nibutse nuko James Kabarebe yari yarahamagawe na juge w'Ubufaransa i Paris kuza kwisobanura iruhande rw'umutemo wundi babonye umutangabuhamya wundi babonye kuri iyo ndege. Baravuga bati rero James Kabarebe kugira ngo ibintu bikomeze neza uzaze kwisobanura kugira ngo we n'uwo mutemwe nyine mukora icyo bita confrontation. James Kabarebe nyine na Kagame bamaze kuvuga ngo Kabarebe ngo ntabwo azaza mu Bufaransa mu gihe yagombaga kwitaba ejo tariki ya 14. Nagira ngo mbere kugira ngo Sixbert afate ijambo nyine utwo tuntu nkwibukije uwagira itwe tuvugaho muvana mu teology. Murakoze cyane nibyo koko ako ka kabiri ntabwo nari nkazi yuko James Kabarebe mu by'ukuri yagombaga kwitaba ejo ako ni ka detaye ntarinzi ariko byose nyine urabona ko bigusha muri bya bindi nari maze kuvuga ko buri gihe agomba kugira akandi kantu gashya azanamo wo kugira ngo ajijishe ibintu by'amanyanga byakozwe nawe n'ako gatsiko ke turanabyita amanyanga ni ukubyoroshya cyane ubugizi bwa nabi bukomeye cyane ari ibyo by'ihanurwa ry'indege ndetse n'ibyo byaha byakorewe abahutu mu Rwanda ndetse no muri Kongo. Ibyo rero nibyo bishimangira ibyo byo twavugaga, ahubwo tukanongeraho ko harimo n'ubuswa cyane kubera ko ese ku bintu bijyanye na jenoside umuntu wese yagenda akifatira kompanyi runaka akavuga ati ngaho nimudukorere raporo nk'ibyo nyine nk'ukuntu bakoze raporo ya Mucyo n'iyi ngiyi. Urabona ko ari ibintu mu by'ukuri byo kujijisha kandi bazi neza yuko abo bantu bakoresheje nta burenganzira bakabaye bafite bwo gukora ngo raporo nk'iyo ngiyo. Ni nk'uko natwe twakwicara ubu ngubu tugakora raporo kuri uko Kagame na FPR-DMI bakoze jenoside y'abahutu mu Rwanda no muri Kongo. Ibyo nta wabyemera, ariko nuko noneho abanyarwanda baharanira ukuri, icyiza nuko amaraporo yose yakozwe ku bwicanyi bwa Kagame na FPR-DMI mu Rwanda no muri Kongo byagiye bikorwa n'imiryango mpuzamahanga cyangwa se n'abantu boherejwe n'umuryango mpuzamahanga ari Warren. We rero arizo za mapping report tuvuga ku bwicanyi bwabaye muri Kongo, ko bavuga ko haba harabaye jenoside, haba harabaye n'ibindi byaha nyine byaba uko babyita kose, ariko n'ubwicanyi bwose. Ariko urabona we inzira yo yihitiyemo ni ukuvuga ngo yishakiye kompanyi runaka, abayishyuriye nta n'uwabamenya, ariko amaherezo bizamenyekana. Ariko na Kagame ubwe ntabwo abuze amafaranga yo kwishyura kugira ngo abantu bamwuzurize iyo story, iyo narrative cyangwa se iyo nkuru amaze hafi imyaka 25 avuga. Ni ibyo ngibyo rero Joseph nagira ngo nkoreho komente ubwo twakomeza. Urakoze cyane Sixbert, niba uriho unyumva noneho ijambo ni ryawe. Nagira mbashimire nyine kuri iki kiganiro n'ibitekerezo bikomeye mumaze gutanga, cyane cyane ziriya mpamvu nyamukuru zituma leta ya Paul Kagame
yaragiye gushaka ikigo, mu by'ukuri ikigo gikora ubucuruzi kuko ni ikigo cy'abavoka gikora ubucuruzi, niko kazi kacyo. Bajya gushaka kiriya kigo bati mudukorere raporo ku ruhare rw'Ubufaransa, raporo ikomeye cyane, kugira ngo nibura iyi raporo nikorerwa hano izasakare, kubera ko amasosiyete menshi cyane acuruza amakuru cyangwa se akaza amakuru ku isi ari muri Amerika. Njye mbona ririya sesengura ari ryo, nkanatsindagira cyane cyane icyo kintu cy'uko koko turebye igihe leta ya Paul Kagame yagiriye muri Amerika gusaba icyo kigo kuyifasha gukora iri sesengura, koko birakurikirana n'uko hari hamaze kuboneka ubuhamya bushya leta y'Ubufaransa nako ubutabera bw'Ubufaransa bwariho bwakira. Byaratangajwe ko hari abatangabuhamya bashya biteguye gutanga ubuhamya, bityo leta y'u Rwanda isanga ikibazo gikomeye ntaho izagihungira. Yari yaratuje mu myaka mike yari ishize, kubera ko bari baregera abategetsi bari mu Bufaransa icyo gihe, navugamo nka Sarkozy, nkavugamo na Kouchner. Noneho barabegera kugira ngo barebe ukuntu bashyira imbaraga ku butabera bwo mu Bufaransa, maze iryo perereza riburiremo cyangwa se rifata ubusa. Noneho babonye ariko ubutabera bwanze buti tugomba gukomeza gukurikira iki kintu, bashya ubwoba bati ni byiza ko natwe duhangana ku mugaragaro. Nk'uko Theogene Rudasingwa bisesenguye, birumvikana ko Kagame afite ibibazo, haba ari mu gihugu imbere, ukuntu yahinduye itegeko nshinga, ukuntu yitoresheje hafi 100%, ukuntu mu by'ukuri ubutegetsi bwe bumeze nk'ubwa Stalin cyangwa se n'ubwa Hitler. Ubwabyo ni ikibazo kuri we, nubwo avuga ati naritoresheje nagize gute, azi ko abantu batabyemera, ndetse ko n'abamushyigikiye bo mu mahanga nabo ubwabo nawe yigeze kubivuga ko hari benshi bagiye bamubwira bati ibyo si byo. Icyo ni ikibazo kimwe afite kimuremereye. Hari ibibazo byo mu karere kuriho yanduranye n'ibihugu bituranye n'u Rwanda. Twakoze ibiganiro byerekeranye n'ukuntu Kagame ahanganye n'igihugu cya Uganda, akaba ibinyamakuru byo mu Rwanda bikorera leta y'u Rwanda bikaba byirirwa bituka igihugu cy'Ubugande, bigitwerera mbese no gutegura ngo ingabo n'ibitero n'ibindi byose bidafite epfo na ruguru. Muzi ukuntu uruhare leta y'u Rwanda n'ingabo zayo cyangwa se n'iperereza ryabo rya DMI bagize mu kudurumbanya igihugu cy'u Burundi no mu mutekano muke, no ku kibazo cy'umutekano muke wabaye mu gihugu cy'u Burundi kuva muri 2015 kugeza n'ubu ngubu. Muzi uruhare leta y'u Rwanda n'ingabo zayo bagize mu gihugu cya Congo, ndetse n'abira byo muri Tanzania ubwo Perezida Kikwete yarakiriho. Perezida Kagame avuga ati uriya umunsi namukubise ntabwo azamenya ikimukubise. Bityo rero bikaba bigaragara ko Perezida Paul Kagame ibibazo arabigwije no mu karere. Ikindi biriya rero by'uko no guhunga kiriya kintu cy'uko jenoside yakorewe abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu nabyo bishobora kuzamuka. Birumvikana ko Kagame akeneye ikintu cyo kurangaza amahanga, cyane cyane ikintu ahubwo cyanatuma arizera ko iki kintu cyatuma Abafaransa bajya kugira mbese nimutubabarire ibi bintu mube mubiretse, turebe ko twakiranuka n'urusaku rw'uriya muntu. Ariko rero icyo yibeshyaho ni uko ibihugu byateye imbere ubutabera bwabyo bufite uko bukora, ku buryo na leta ubwayo ntabwo irusha imbaraga ubutabera. Abategetsi bamwe na bamwe bashobora gushyira igitugu ku butabera, ariko ubutabera burakomeza. N'iyo icyo gitugu cyahaba ubutabera burakomeza. Aribeshyira akagira ngo ibyo mu Rwanda ni kimwe n'ibyo mu Bufaransa. Narebye rero iyi raporo koko, ndeba cyane cyane n'imyanzuro yayo, yenda nuko twe tutarajya aho tuyisesengura, ariko mu by'ukuri birumvikana iriya ni sosiyete y'ubucuruzi, ikaba yaregerewe na leta y'u Rwanda, yashakishaga mu by'ukuri sosiyete ikomeye nk'iyo ngiyo ishobora gukora raporo, noneho iyo raporo igasakara, ikaba ari raporo ikorewe muri Amerika, igasakara muri biro binyamakuru, muri zira za ibyo bita za agence de presse, ni ukuvuga mbese ibiro bitangaza amakuru ku isi, bigasakara aho hose. Noneho byahasakara bigatuma inkuru iba kimomo ku isi yose ko Ubufaransa bwagize uruhare koko
muri jenoside yabaye mu Rwanda. Yewe ndareba n'iyo raporo ibyo bavugamo niyo uhereye no ku gice cya mbere aho berekana uruhare rw'Ubufaransa nyine kuva muri za 59 cyangwa muri 62 kugeza ngo muri za 70 ukuntu Ubufaransa bwari bufitanye umubano ukomeye n'u Rwanda bushyigikiye mbese ubutegetsi bushingiye ku ivangura. Ngasanga iyo raporo yarakoresheje amakuru yagiye atangazwa inshuro nyinshi cyane na leta y'u Rwanda, cyane n'ibyatangajwe no muri ya komisiyo ya Mucyo, nayo itaragize icyo ifata kigaragara. Ugasanga hari aho biteranyaga ibintu, kuko ndibaza ko ubutwererane mu bya gisirikare Ubufaransa bwagiranye n'u Rwanda, ayo masezerano ntabwo ari ayo muri icyo gihe cyo muri za 60, ahubwo yenda kuko kiriya gihe ndibaza ko ari Ababiligi bari bafite uruhare rukomeye cyane mu byerekeranye n'ubufatanye bwa gisirikare na leta y'u Rwanda na Repubulika ya mbere yari nk'icyo gihe. Hanyuma ahubwo Abafaransa ugasanga baragize uruhare rwabo rwaragiye ruzamuka inyuma ya 73 nubwo abasirikare baramaze gufata leta. Ariko rero nabyo iyo ubirebye neza uragenda ukagera nko muri za 92 ugasanga abantu b'abasirikare b'Abafaransa bari mu Rwanda bose hamwe bari nka 51 cyangwa 50 na bangahe. Ibyo rero urebye mu bihugu byafashaga ibindi cyane cyane nk'ibihugu byoherezaga abantu mu butwererane bwa gisirikare, gutoza abasirikare, kwigisha mu mashuri ya gisirikare no kwigisha mu gisirikare hirya no hino. Urebye ikibazo cy'ubutwererane uko cyari gihagaze muri ibyo bihe, ndibaza ko mu Rwanda ariho wavuga ko Ubufaransa bwari bunafite abasirikare bake cyane muri Afurika muri kiriya gihe, ku buryo rero kubyita ko nyine Ubufaransa bwari bufite ingabo nyinshi cyane mu Rwanda byo si ukuri. Ahubwo muri za intambara imaze gutangira, intambara ya FPR Inkotanyi imaze gutangira, koko leta y'u Rwanda yitabaje ibihugu yari ifitanye nabyo amasezerano y'ubufatanye mu bya gisirikare. Ubwo hajemo Ubufaransa ndetse na Zaire, ni Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, icyo gihe yitwaga Zaire, nayo yarimo mu batabaye icyo gihe. Nkumva rero n'Ububirigi nabwo bwajemo. Nkumva rero ibyo byari mu rwego rw'ubutwererane, nk'uko n'ubundi igihugu cyose gifitanye ubutwererane bwa gisirikare n'ikindi gihugu cyitabaza abo bafitanye amasezerano nk'ayo ngayo. Ndumva rero ntatenanye ijambo ari aho naba ngarukiye. Urakoze cyane. Akantu gatoya nagira ngo nongere kuri icyo Sixbert yamaze kuvuga. Umuntu agitandukanya na political na diplomatic influence, no kuvuga mbese imfashanyo y'ibihugu ibingibi by'ibihangange biba bifite kuri bene izi za leta, ari iyo leta ya MRND-CDR cyangwa se iyi leta ya FPR-DMI cyangwa se n'izayibanjirije cyane cyane ndavuga ubwo ubutegetsi bwa Gerigori Kayibanda, nuko ibi bihugu biba bifite influence ikomeye cyane mu rwego rwa politiki na diplomasi mu rubuga mpuzamahanga no mu butwererane, dore ko ibi bihugu ari ibihugu by'ibikene. So urumva iyo ufite rero umuntu uvuga ni nka bya bindi ngo uhagarariwe n'ingwe cyangwa se n'intare aravoma. Icyo kintu wenda si umwanya wacyo kugira ngo turebe uruhare rw'ibi bihugu ibihugu mu mateka y'u Rwanda kuva muri iyi myaka 100 ishize, ariko ibihugu bimaze kugira influence ikomeye cyane ku Rwanda by'abazungu ni Ububirigi, ni Ubufaransa, ni Abanyamerika n'Abongereza muri iki gihe. Nubwo hari na influence bituye mu karere, kubera ko sinzi ko hari uwarusha Uganda mu butegetsi bwa Museveni kuba bwaragize influence mu mateka ya hafi, kubera ko FPR yashoboye gufata ubutegetsi kubera inkunga yabonye kuva muri Uganda. Ariko umuntu arebye ibyo bihugu ko ari bine, tugomba gutandukanya kuvuga ngo Abafaransa ngo nibo bakoze jenoside
cyangwa se nk'uko ababyeyi bacu bajya batuba ngo bana bacu ngo buriya ngo kuva ngo ababirigi baratu sinzi ukuntu mama yajyaga bitubwira baraturenganije nibo mbese ko bafatanyije n'abahutu bakatwirukana mu gihugu na kiliziya gatolika nuko mama yajyaga abidusobanurira mu bumenyi bwe ariko burimo n'ubwenge cyane nubwo atagiye mu mashuri y'abazungu ariko ubwenge kavukire ababyeyi bacu baba babufite gutandukanya ibyo bintu uko ari bibiri kuvuga ngo abafaransa bakoze jenoside kuko bari bafite iyo influence ikomeye cyane ku butegetsi bwa Habyarimana twebwe nk'ukuntu mubizi Joseph na Sixbert mu muryango wacu icyo ntabwo tucyemera kandi nk'umuntu wabaye muri ibyo bintu nkaba muri FPR ndani nkaba no muri ako kazu ntabwo nemera yuko abafaransa bakoze jenoside nabiriya nk'ukuntu wabivuze utangira Joseph wavuze ko cyane cyane nagiye muri iyo mishyikirano na JP ndetse n'abo basirikare bakuru ndibuka ko najyanye na Jacques Bihozagara muri biriya bihe mbese igihe ubufaransa bwateguraga operation Turquoise impungenge twari dufite nuko ubufaransa kubera iyo influence bufite mu rwego rwa diplomasi no mu rwego rwa politiki kandi baranayikoresheje koko nubwo ubufaransa butari kuba igihugu cyo watoranya mbere ngo kijye mu Rwanda ngo kurengera abatutsi kubera uko cyari cyarifashe kuri ubwo butegetsi bwa MRND-CDR ntabwo ari cyo gihugu wari gutoranya ariko babikoresheje muri Loni kubera ko haba hari ibindi bibazo bumvikanaho abanyamerika basa nk'abahumbya baravuga bati okay bafunga amaso bati nimugende kuko ubwo nabo baba bafite aho bazabafatira ibindi byo bazabamarira iyo operation Turquoise yiswe ko yemejwe muri Loni kandi icyagenderwaga sinahamye yuko abafaransa ngo baje mu Rwanda koko ngo cyabagenzaga mbere na mbere ari ukurengera abatutsi ariko ibyo byose hari abatutsi barengeye icyari kibazanyemo cyane cyane n'ipfunwe yuko ubwo butegetsi bari barabaye hafi cyane bari barafashije mu rwego rwa politiki na diplomasi bari bafitanye ubutwererane mu rwego rwa gisirikare nubwo baba batahafite abasirikare cyangwa se n'ibikoresho by'ibitangaza ariko urumva ko abantu bavugaga bati ubufaransa n'umubirigi nibyo bihugu muri urwo rubuga rw'abazungu bavuga bati bariya nibo bakurikiranye iby'u Rwanda nibo babizi nibo bakwiriye kuba bafite icyo babikoraho ubufaransa njye ntabwo mpamye yuko bwagiye mbere na mbere bujya kurengera abatutsi kubera ko ibyo Kagame abarega ntabwo ari uko baje kwica abatutsi kandi abatutsi nubwo haba hararengewe umwe gusa nabyo byaba bihagije ngewe mbona ahubwo ari ya syndrome ibi bihugu bigenda ukuntu ubu ngubu murabona abanyamerika n'abongereza ibizaba mu Rwanda ntawe ubizi mu myaka 5-10 iri imbere ariko nta wazarega abanyamerika n'abongereza ngo babwire ngo nibo ngo bisha abahutu mu Rwanda ngo nibo bisha abahutu muri Kongo abahutu baguye muri Kongo abaguye mu Rwanda bishwe na FPR-DMI abatutsi baguye mu Rwanda ntabwo bishwe n'ababirigi ntabwo bishwe n'abafaransa bishwe n'agatsiko kari ku butegetsi n'izo nterahamwe bakoresheje ibyo rero ni ibintu abantu bagomba gutandukana ndibuka ko twagiye mu mpaka na JP n'uwo musirikare abo basirikare wa general nari nkiri na muto n'icyo byose ngo ndimo kubabaza Jacques Bihozagara akansemurira nkabaza se niba koko muje gukiza abatutsi mu Rwanda ziriya za Mirage na za Jaguar n'ibikoresho bikomeye cyane murabitwara hari n'undi mugabo wari muri iyo nama muramuzi witwa Gerard Prunier twaje no guhura nyuma ambwira uko badutekerezagaho icyo gihe barimo kuvuga ngo impamvu bashaka ibikoresho bihambaye cyane ngo nuko bari barabonye uko byagenze muri Bosnia nuko byagenze muri Somalia ngo nta musirikare w'umufaransa wakwifuza
kujya mu ahantu hameze kuriya adafite ububasha biramutse bibaye ngombwa ko agomba gukoresha ubwo bubasha kugira ngo birwaneho. Twagiye muri izo mpaka, ariko nagira ngo rwose nongere nshimangire icyo kintu cyo kuvuga yuko ngo abafaransa bakoze jenoside. Ntabwo abafaransa bakoze jenoside yakozwe n'agatsiko kandi ubutegetsi ni emerendesederi. Ibyo ngibyo rero byo ni nkaho rero Kagame we impamvu ze nizo ngizo zo twavuze, impamvu agomba gutsimbara kuri uko nguko bahora babisobanura. Ni nk'uko mu myaka iri imbere abazaba bariho icyo gihe bandika amateka y'icyo gihe baba bakoresheje bavuze ngo abanyamerika n'abongereza nibo bishe abahutu muri Kongo no mu Rwanda, nubwo politiki yabo na diplomasi yabo ishyigikiye akagatsiko ka FPR-DMI, binatuma nabo nyine nka bya bindi navuze ngo uhagarikiwe n'intare aravoma. Abo nabo twavuga ko hari uruhare babigizemo, ko ari factor muri ibyo bintu, ariko ntabwo twavuga ngo abanyamerika n'abongereza ngo nibo bishe abahutu muri Kongo no mu Rwanda. Nicyo ngicyo nagira ngo nshimangire Joseph. Nagira ngo nanjye nshimangire gatoya akantu maze kuvuga uti ntabwo nahamya yuko abafaransa bari bagiye mu Rwanda gusa gufasha abatutsi cyangwa se n'abandi bari barenganye. Ati wenda bari bafite n'indi gahunda, nanjye ndabitekereza kabone n'ubwo bahageze kuko bagafasha abatutsi cyane rwose, ndetse bakikoma interahamwe bikomeye, kuko kuri RTL mu bwayo bageze baravuga batese abafaransa ko twari tuzi ko ari inshuti zije tukabona ari abanza ahubwo. Niko interahamwe zavugaga, ariko ubutegetsi bw'interahamwe buza gukumakuma buti nyabona mu bareke rwose ibyo ari byo byose ni inshuti zacu. Ariko interahamwe zo zari zume zivuga ziti ahubwo turabona ari abanzi, kuko banazimereye nabi mu by'ukuri. Icyo nagiye mbona mu kazi nagiye nkora mu rukiko mpuzamahanga, hari abo basirikare narababonaga, nari mfite amavideo menshi cyane n'amagambo bavugana n'izo nterahamwe, bavugana n'igisirikare cy'u Rwanda, ndetse bavugana na minisitiri wa defense wari François Léotard icyo gihe yaje kubasura aho ngaho muri karere ka Cyangugu. Abo basirikare bari babaye cyane, bari baherekezwa n'abanyamakuru benshi bo muri za France 2 za TF1, amateleviziyo akomeye cyane hano mu Bufaransa. Abanyamakuru bose bari shoke, abasirikare bari shoke, babonye ibyabaye ku baturage, bavuga ati mwisha abantu aka karere. Bakabaza abaturage batese bati abatutsi n'abahutu buri wese abukwe n'undi akabukwe, ndatoya ati turavangavanze, bati nimutwereke umututsi. Abaturage bakarebana kuko ntibabaga biteguye ibyo bibazo bababajije, kuko nta mututsi wabaga uhari, babaga ari abahutu gusa bari aho ngaho nyine abatutsi babamaze, uretse abari bahungiye ahantu hamwe na hamwe nka za Nyarushishi. Bityo rero mu by'ukuri abasirikare b'abafaransa kimwe n'abafaransa bandi bari baherekeje nk'abanyamakuru n'abandi bose, ibyabateye umuntu yakuvuga ko ibyabateye ishozi ni ugusanga bisha abaturage bakabica nabi ako kageni. Bisobanura yuko iyo iriya leta yasimbuye iriya Habyarimana, iriya leta ya MNDCD, iyo itaza kwica abaturage yashoboraga no gutabarwa n'abo Faransa mu by'ukuri. Niko nanjye mbitekereza kugeza amagingo hasi ndava kuri icyo gitekerezo. Nagira ngo Musangamfura ntekereza ko yasabaga ijambo mu kanya na mwumva. Murakoze cyane Bwana Ngarambe. Koko politiki y'Ubufaransa muri kiriya gihe, cyane cyane tuvuye nko mu gihe cy'intambara intambara leta y'u Rwanda yariho kiriya gihe yarwanaga n'inyeshyamba za ongera kugira ibyuma. Ubu ngubu mumbwire niba bimeze neza. Ubu bimeze neza. Navugaga yuko nyine politiki y'Ubufaransa muri kiriya gihe hagati ya 1990 na 1994 yagiye ihindagurika nk'uko politiki y'ibihugu byinshi cyane ku isi ku birebana n'u Rwanda kiriya gihe yagiye ihindagurika koko. Bwa mbere ingabo za FPR, mbese inyeshyamba za FPR inkotanyi zitera, birumvikana ko nubwo ibihugu byinshi byari bizi ko hari impunzi z'abanyarwanda z'abatutsi bahunze bari hanze, ntabwo ibyo bihugu byari bizi ko banafite n'imbaraga bagaragaje ubwo urugamba rwari rumaze gutangira.
ntabwo abantu bari bazi ko ikibazo kinakomeye kugeza aho ngaho. Ni nayo mpamvu icyo gihe turebye uko ibihugu byitwaye mu buryo bugiye bunyurana, bwagaragazaga ko nta gihugu, ndavuga cyane cyane mu bihugu byarebaga ibyo mu karere, nta gihugu wavuga ko cyari cyiteguye ibyo bintu muri ubwo buryo, ndavuga cyane cyane ibihugu byo mu Burayi na Amerika. Ugasanga rero politiki yabyo yaragiye ihindagurika, n'Ubufaransa ni uko. Ariko Abafaransa kubera ko bari bafitanye amasezerano y'ubufatanye bwa gisirikare nk'uko nabivuze mbere na leta yari iri mu Rwanda, koko Ubufaransa kimwe n'izindi leta zari zifitanye amasezerano nk'ayo n'u Rwanda, bagerageje gufasha. Abafaransa icyo gihe bashyizeho muri kiriya gihe cy'intambara yose habayeho za operasiyo 3. Iya mbere bayitaga Norwa, haza n'indi yitwaga ngo Amaryllis cyangwa Amaris, ubundi haza na Turquoise. Ariko ingabo z'Ubufaransa zari mu Rwanda, zahavuye mu masezerano niba za leta y'inzibacyuho, leta yari iriho, ni ukuvuga leta yari ihuriweho n'amashyaka ya politiki anyuranye ari mu Rwanda. Igihe iyo leta yasabwe ziva mu Rwanda muri 2003, ni ukuvuga ko mu by'ukuri intambara y'ubura cyangwa na jenoside itangira, ubwo ndavuga jenoside itangira indege ya Habyarimana imaze guhanurwa, ndibaza ko icyo gihe nta ngabo z'Abafaransa zari ziri mu birindiro muri ubwo buryo ngo ziriho zirafasha ingabo za leta y'u Rwanda guhangana n'inyeshyamba za FPR Inkotanyi. Ni ukuvuga rero ko icyo gihe mu by'ukuri icyo gihe izo ngabo ntabwo zari zihari. Niba hari n'abari bahari ni abantu, ni nk'abari batwaraga indege ya Habyarimana, ni nk'abo ngabo, ariko ntabwo ari abantu umuntu yavuga ngo bari bafite ibirindiro, ngo bari bafite za ntuzi za pozisiyo aha n'aha mu gihugu. Ndavuga mu ntangiriro yenda tuvuge za 1994 cyangwa se no kugeza kiriya gihe indege ya Habyarimana iraswa. Birumvikana ko politiki y'Ubufaransa koko yagiye ibamo uko kuntu, uko guhindagurika. Ariko muri 1994 ntabwo Abafaransa bigeze batekereza ko mu Rwanda ikibazo ko cyari giteye cyashoboraga kumera nabi kuriya, ku buryo abantu bica abandi nk'inyamaswa. Kiriya kintu nabo ubwabo cyarabatunguye nk'uko cyatunguye ibihugu byinshi cyane. Ni nayo mpamvu ya operasiyo Turquoise iza mu Rwanda, ntabwo mu by'ukuri ari operasiyo yari ije gutabara leta ya MRND-CDR yari itsindwa. Iyi operasiyo yaje ije kugira ngo barebe ko hari abantu bashobora gutabara, ko hari abantu bashobora gukiza, no kugira ngo barebe niba abantu bashobora kumvikana cyangwa se niba intambara ishobora koroha, kugira ngo abantu bari bihishe batabona n'icyo barya cyangwa n'abandi bariho bicwa bashobore gutabarwa. Nkaba nibaza ko niba koko n'abakoze iriya raporo, nubwo bavuga ko nyine bayikoze babisabwe n'u Rwanda kandi bagahabwa n'amakuru bashyizemo, hawe bayikora mu buryo bari bumvikanyeho n'abayibasabye, kandi n'ibintu bakoresheje babihabwa n'ababasabye gukora iyo raporo. Ni ukuvuga mu by'ukuri n'ahandi nagiye mbona bayivuga, baravuga bati raporo yasabwe n'u Rwanda, yakoreshejwe n'u Rwanda, irashinja Ubufaransa uruhare muri jenoside. Ni ukuvuga rero ko mu by'ukuri niba jenoside bavuga iriya jenoside nk'uko umuryango w'abibumbye wasobanuye ko jenoside yabaye muri 1994, nk'uko ntabwo nibuka yenda wa mwanzuro w'umuryango w'abibumbye wavugaga unashyiraho urukiko mpanabyaha rwa Arusha, bavugaga ko urwo rukiko mbese rwagomba gukurikirana ibyaha byakozwe mu Rwanda kuva ku itariki ya mbere y'ukwa mbere muri 1994 kugeza impera z'uwo mwaka. Ni ukuvuga ko ku muryango w'abibumbye bavuga ko jenoside yakozwe muri uwo mwaka, igakorerwa mu Rwanda, mbese igakorerwa mu Rwanda no hanze, kuko bavuga ko bazakurikirana abantu bakoze ibi byaha mu Rwanda no hanze yarwo. Iyo jenoside rero yakorewe ubwoko bw'Abatutsi. Aho ngaho niho nagira ngo ngaragaze yuko Ubufaransa icyo gihe muri 1994 Ubufaransa nta ruhare bwari bugifite mu ntuze mu gisirikare cyo mu Rwanda. Kuvuga rero ko bashobora kuba baratanze intwaro, nibaza ko intwaro leta y'u Rwanda yakomeje kuzigura na za leta zinyuranye, harimo leta ya Israel, harimo leta ya Amerika,
no muri 94 izo za leta bakurikira neza yasanga hari za leta zagurishije intwaro kuri leta y'u Rwanda kandi zikaba zitariho zirega ubu ngubu. Ikindi nagira ngo mvuge kimwe ni ugutsindagira icyo Dr. Theogene Rudasingwa yavuze avuga ati none se ko abanyarwanda ari bo bishe abandi banyarwanda kuki tugomba kujya kubitera abanyarwanda ibyuma nanone rero ngero rebe ibyuma niho yavuga ati ni nk'uko n'ubu ngubu uko leta y'u Rwanda leta ya Kagame ishyigikiwe cyangwa ifashwa na leta ya Amerika na leta y'Abongereza atetse ubu ngubu ibyo leta ya Kagame iriho ikorera abanyarwanda bizabazwa ibyo bihugu niba leta ya Kagame nigera ubwo ishinjwa ku mugaragaro igakurikiranwaho ku mugaragaro jenoside yakorewe ubwoko bw'abahutu ese bazavuga ko ari abanyamerika n'abongereza babikoze? Birumvikana ko abanyarwanda tutagomba guhunga ibibazo byacu. Abanyarwanda nibo bishe abandi banyarwanda. Kubitwerera abanyamahanga, gushakisha ibibazo mu banyamahanga, kubyegeka ku banyamahanga no guhunga ikibazo, bigatuma nyine iyo igihunga nta nubwo wakibonera umuti kandi wagihunze. Numvaga nagira ngo nanjye nsindagira aho hantu kuko cyakora numvikana bikwiye no kubera isomo kuko ibyo bihugu byose biriho bishyigikira leta y'u Rwanda, leta ya Kagame, kugira ngo nabyo bibone ko iyi nkoni leta y'u Rwanda ishaka mbese ihora ikubita Ubufaransa. Ibyo bihugu nabyo bikwiye kumenya yuko ibyo leta y'u Rwanda iriho ikora kandi ifite ihabwa inkunga n'ibyo bihugu, ibyo bihugu bikwiye kuzirikana yuko nabyo ejo bizaba biriho bibazwa ibyo leta ya Kagame iriho ikorera abanyarwanda cyangwa ibyo leta ya Kagame iriho ikora mu karere. Murakoze. Mu gusoza rwose kuko ikiganiro twanagitangiye dutinze, umuntu yakwibaza aho iyi raporo y'I Washington ya raporo news yaba itandukaniye n'iya Mucyo, kuko iya Mucyo yasohotse ku itariki za 5 z'ukwa munani mu mwaka wa 2008. Iyo raporo yavugaga ko rwose uruhare rwa guverinoma y'Ubufaransa rutaziguye urwo ruhare rutaziguye muri jenoside yakorewe abatutsi, ndetse yari yanavuze iyo raporo yanavuze n'abantu 13 b'abasivile bagomba gukurikiranwa, harimo Perezida Mitterrand, harimo Alain Juppé yari minisitiri w'ububanyi n'amahanga akaba ari nubwo yari yaravuze ko ari jenoside rwose mbere ya bose, harimo François Rutare wari minisitiri wa Defense, harimo Marcel Debarge wari minisitiri w'ubutwererane, bitwa Hubert Védrine wari secrétaire général muri présidence kwa Mitterrand, Edouard Balladur wari minisitiri w'intebe, abitwa ba Bruno Delay, abitwa ba Jean Christophe Mitterrand, ba Paul Giroux, ba Dominique de Villepin, ba Georges Martin n'abandi bakaba bagira kuri 13 ba civile, ariko harimo n'abasirikare bagera kuri 20 barimo ba Jacques Langsade, ba Amiral Jacques Langsade, ba General Christian Queneau, ba General Pierre Houchon n'abandi b'abagenero n'abakoloneli n'abandi bose bagiye muri Operation Turquoise, ukagarukira kuri General Jean-Claude Lafourcade wari komanda w'iyo Operation Turquoise. Bati rwose twasanze iyo ni raporo ya Mucyo yasohowe tariki ya 5 z'ukwa munani 2008, igashyirwa ahagaragara ikamurikwa na Ministre Karugarama wategekaga wari uyoboye ubutabera icyo gihe. Bati rwose turasanga Ubufaransa bufite bwaragize uruhare rutaziguye. None iyi raporo nyuma y'imyaka 9, bati noneho dusaba abanyamerika kuvuga ibyo mu by'ukuri raporo ya Mucyo yavuze nako yafindafinze. Muvandimwe Theogene, izo raporo mu by'ukuri ese haba ari ukuvuga ngo ubwo ari abanyamerika babivuze wenda ngo byaba bifite agaciro kurusha ibyakozwe n'iyo raporo ya Mucyo byose ko bifindafinze ijambo nibyo ubivuze neza, nibyo narengeye kuvuga. Urumva Mucyo bakoze raporo, ariko iyo raporo uretse twebwe tubikurikirana kuko turi abanyarwanda, ariko hanze ahangaha kuri za CNN ibinyamakuru by'aba biri muri izi kapitali z'abazungu nta wigeze abifata kugira ngo abizamure. Ariko urabona kuko aka kazi kakozwe n'aba bantu b'inahangaha bazi n'uburyo iyo nkuru bagomba kwishyira muri izo za channel zose, urabona ko byasakaye bisa nkaho ari mbese akantu gashya ko Kagame PDMI bakoze. Icyo rero ni ikintu cyo umuntu agomba abanyarwanda n'abanyamahanga bakwiriye gusobanukirwa, kandi iyi radiyo yacu isigaye ikurikiranwa n'abantu benshi,
nahoze natekereza ko tugomba kuzashakisha uburyo wenda igihe kibonetse twajya tugira za emisiyo nubwo zaba ntoya mu cyongereza kugira ngo abo banyamahanga bakurikirana iyi radiyo n'igifaransa ndetse byanadushobokera nk'ukuntu twahoze tubyifuza ndetse n'igiswahili mu karere kubera ko hari abantu benshi bakurikirana iyi radiyo kandi badusabye yuko twajya tugerageza gushakisha uburyo izo ndimi nazo twazitangazamo. Ariko icyo nagira ngo nshimangire ni icyo ngicyo uvuze Joseph, yuko igishya ni uko ni nayo mpamvu bashatse abantu bahanga bakabishyura amafaranga menshi cyane, amadolari menshi cyane, ni uko bazi ko abo iyo bakoze benda ako kazi bagomba no kumenya uburyo bagomba no guhitisha iyo nkuru. Iya mucyo ntawe wayikurikiranye, ariko iya Muse amaherezo nzandika ikintu bita The Muse Mucho Scandal, kubera ko urabona ko ni ibintu by'inkuru bagerageza bagakora ni recycling sinzi uko mukita Joseph, recyclage mu Gifaransa, recyclage niyo byo bahora bavuga, kandi bya bindi byo Hitler na Bastalini bavuga ni inkuru z'icyucyane, Bastalini na ba Hitler bavuga ngo n'abo bantu za propagandist baba baravuga ngo inkuru gihozaho amaherezo abantu bagera aho bakayemera, uretse ko nimara gukonzosha ubushye. Icyo ni kimwe. Icya kabiri nagira ngo mbaze wowe Joseph na Sixbert, kuko mwakurikiranye ibintu by'Ubufaransa namwe igihe kirekire, igihe twakoraga diplomasi ya RNC na platform tugifatanyije na FDU, iyo twahuraga n'Abafaransa icyo kintu nahoraga nkibabaza, babwira ariko kuki Kagame ahora abakubita ntihagire umuntu uzamura umutwe kugira ngo anasobanure. N'ubu ngubu iyi nkuru yasohotse, ariko urabona hirya no hino muri ibyo binyamakuru baravuga ngo bagerageje kureba abantu bo mu Bufaransa kubabaza ngo ntawe usubiza. Urabona ku bintu bijyanye n'Abafaransa n'uruhare bagize mu Rwanda, rwaba ari kuri ibyo bavuga nyine ngo bya jenoside, cyangwa se n'uruhare baba baragize muri operation turquoise yo kurengera abo barengeye, cyangwa se uruhare bafite mu mateka y'u Rwanda, urabona campaign za Kagame zagize ingaruka ebyiri, kandi izo niko twajyaga tuzibasobanurira iyo twabaga twagiye mu Bufaransa ipari gusobanura. Iya mbere ni uko hari igice cy'Abafaransa bararuciye bararumira, n'abo ngabo barega nk'ukuntu ubavuze Joseph, bisa nk'aho Ubufaransa bwavuze buti hari ahantu banza twarahatakaje, reka tukibagirwa, n'ubundi nta Mufaransa wakabaye ari aho ngaho atekereza ngo u Rwanda rurakomeye, ngo muri politike y'Ubufaransa ngo tujye dutekereza u Rwanda. Ni nk'ibyo twajyaga tuvuga, najyaga mvuga kuri radiyo zacu, radiyo Itahuka, cyangwa se no muri amanama twagiye tugira. Ntabwo Abanyarwanda baza ngo ariko ngo buriya ngo Obama adutekerezaho iki. Obama se abatekereza, yakabatekerejeho iki? Nimwe mugomba gutekereza, kubera ko Obama ntabwo u Rwanda ruri kuri mapu ye, ntabwo ruri kuri radayi, ni mwebwe Abanyarwanda bireba. Ariko ku Bafaransa kubera ayo mateka mabi, hari icyo gice cy'Abafaransa bararuciye bararumira, Kagame akajya mu kibuga akisihinga akavuga uko bashaka, ntihagire uzamura umutwe. Icyo ntabwo nyumva, ni ikintu cya mbere numva. Ku kindi gice cya kabiri cy'abantu b'Abafaransa, ni abantu mbese kubera niba ari amafaranga yabishyuye, niba ari iyo nkomanga ku mutima, niba ari sinjya mbyumva neza, ariko hari abantu bagiye muri kwa FPR-DMI barusha mbese FPR-DMI kuvugira Kagame. Abo ibyo ngira ngo urabize Joseph, kubera ko n'abanyamakuru benshi ahubwo batavugira FPR-DMI nabo basakoze nyine bajyayo, cyagiye bajyagayo kujya kwemera nyine ngo ibyaha byo bakoze n'ibindi, ariko urabona ko ingaruka campaign za Kagame
zagize izo ngaruka uko ari ebyiri, abaceceka n'abagiye mu rubuga bakavugira izo ntore za FPDMI kurusha Kagame ubwe. Mwebwe Joseph na Sixbert, iyo fenomeno mwayisobanura muti? Iyo fenomeno iragoye kuyumva, ariko nagira ngo mbere twakoze akazi keza mu bihugu Anglo-Saxon. Abantu bose aravuga ngo ibihugu nyine ngo bivuga icyongereza ngo nibyo byashyigikiye Kagame, nibyo bikomeje gushyigikira Kagame. Niko abantu bo muri MND DMI nako CDR bakunda kuvuga ngo bari abantu bavuga icyongereza ngo ni abantu b'abatutsi mu by'ukuri. Ariko ibyo bintu icyo kintu twaragishoboye kuko cyo kumvisha abo ngabo yuko Kagame ari umunyabyaha. Presse yo mu Bwongereza cyane cyane ntigicanwa kana no kwa Kagame. Gusa rero no mu Bufaransa biramambu kuko nkuko bivuze abenshi ibyinshi mu binyamakuru wagira ngo rwose ni ibya FPR-DMI. Haracyari akazi rero gakomeye cyane, nzi ko ushoboye kugakora. Nabonye banaguhiga bavuga ngo wowe ngo iyo ugiye muri ibintu bya diplomasi nyine ngo bagucunge bakugire nabi. Ndibuka ya ma audio amwe twegeze gushyiraho make akazi ko gukora mu Bufaransa ku buryo bava muri icyo kintu cyo kugira isoni cyo kubika umutwe kandi mu by'ukuri ikintu bakoze. Ahubwo niba hari abantu bagombye kureba mbere mu bya mu Rwanda bazabona nko mu mwanya wa 4 wa 5 ibi byose baregwa byose ntabagombye kuregwa mbere y'Abongereza, y'Abanyamerika ndetse n'Ababiligi, kuko Abafaransa ntibari bagihari ngo baterane Abanyarwanda gatoya na gatoya, ahubwo bagiye basaba bati tujye gutabara ahubwo ugasanga abandi barabatangira. Bene magambo rero nagira ngo dusoze turacyafite akazi kenshi cyane, ariko hari n'ikiro gihinduka no mu Bufaransa. Ibyo ari byose tuzareba perezida hano uko azifata, kuko nta kundi gisebya Ubufaransa. Kabone nubwo akunda kuvugisha ukuri ariko yanga amanyanga. Ikindi cyo n'uyoboye ingabo hano General Cointre wagiyeho mu kwezi kwa 7 washyizweho na Perezida Macron, nawe ari muri iyo liste ya muri Turquoise. Kabone nubwo muri raporo mucyo batamwibutse, ariko yakoreraga igisofu ku Kibuye, yakoreraga igisofu. Ejo bundi agiye habaye shefu abaye mukuru w'ingabo zose, niho batangiye kuvutunga gatoki ngo ariko uyu muntu ngo yakoranaga na Musema ku gisofu, ariko muri raporo mucyo narebye bari baramwibagiwe. Bityo rero ibyo byose wenda bifatanyije bazageza aho ngaho bavuge bati mureke kubeshya, mureke amanyanga. Nagira ngo niba musanga mfura nta kindi yifuza kurenzaho nanjye uranyumva neza. Yego, nagira ngo wa mugani nanjye mvuge ko nabonye Ubufaransa bumaze kubona ukuntu FPR yagiye buzamukana muri iyi propaganda yo kuvuga yo kubusiga icyaha cya jenoside yakorewe Abatutsi. Ubufaransa bwarabunze buricecekera. Impamvu nagiye mbona za mbere ndavuga kubera ko natangiye kujya mvugana n'abantu b'Abafaransa, ndavuga aho ngire no muri opposition nagiye mvugana nabo na bamwe muri bo kuva muri za 90 na kangahe. Icyo nagiye mbona nuko uko za leta zaho zagiye zihindagurika, habayemo ikibazo cy'aya mashyaka aba yasimburanye ku butegetsi, noneho ishyaka rikasa nkaho rivuga riti nta wamenya uko bariya bakoraga iby'abariya, nta wabimenya. Noneho bituma babibagirwa yuko igihugu cyabo kiriho gisigwa icyasha. Bituma rero bakomeza kubunda. Noneho ko ubutegetsi bwagiye busimburana mu Bufaransa, ugasanga mu by'ukuri badashaka gufata icyo kibazo mu ntoki zabo ngo bashakishe ishema ry'igihugu cyabo. Ariko ibintu aho bigeze ubu ngubu, nk'uko Kagame nawe ubwo ajya bivuga ati ukurikirana umugabo byageraho nyine akaguhindukirana. Ndibaza ko aho Ubufaransa babugeze ubu ngubu igihe cyo guhindukira cyageze, kugira ngo Abafaransa mu by'ukuri bereke ukuri n'Abafaransa ubwabo n'isi yose, bereke ukuri Abanyarwanda, Abafaransa ubwabo n'isi yose. Ndibaza ko igihe cyageze. Nkaba mbona izi za raporo nyine Kagame zifitemo inyungu, birumvikana, kuko ibyo bagiye bakora mbere bagiye babona ko bituma Abafaransa bagenda baceceka, bakigirayo, ku buryo iriya raporo ijyanye n'indege ya Habyarimana Kagame yari yaratuje azi ko icyo kibazo cyarangiye. Abonye iyo raporo batarayijugunye burundu, abonye ubutabera bukiyikurikirana, nibwo agiye gushaka bari abacuruzi b'Abanyamerika ati nimudufashe
mudukorere raporo ndetse munashakisha uburyo yasakara ikagera ahantu hose kugira ngo Ubufaransa rwose tubushyire kawo tubutsinde burundu kuri iki kibazo. Nkaba numva rero mu by'ukuri nubwo ibinyamakuru biho bivuga cyane Abafaransa ntacyo baravuga ariko bazagira ubwo bavuga, ariko ndanakeka ko n'igihe cyageze kugira ngo Abafaransa babwire isi yose ibyabaye koko n'uruhare rwabo rwo ari rwo, banerekane n'uruhare rwa buri wese mu bantu bose bagiranye ubutwererane, byaba ari ubutwererane na leta yari iri mu Rwanda kiriya gihe, byaba ari ubutwererane na FPR Inkotanyi, kuko nayo ubwayo yari ifite abari bayishyigikiye kandi nayo ubwayo ifite amarorerwa menshi cyane ibazwa. Ni ukuvuga rero ko ibyo FPR-DMA iriho ikora ubu ngubu ubwo ndashaka kuvuga nk'igihugu cya Uganda, ndashaka kuvuga Abongereza, ndashaka kuvuga Abanyamerika n'abandi bose mbese bayishyigikiye, uriya ni ukuvuga ko nabo ibyo FPR-DMA iriho ikora ubu ngubu bizabahindukirana. Cyakora politiki y'Ubufaransa guceceka ku bibazo nk'ibi ngibi nacyo ni ikibazo, uko twagiye tujya kubareba kuko twarabivugaga, bo bakavuga bati ibyo bavuga biragaragara ko ari amatakirango y'iko nta n'ishingiro bifite, ntidukontorora ubutabera bwa hano kandi abantu bose barabibona. Ariko nubwo abantu bose babibona ntibyabuza ko bisobanurwa neza bigashyirwa ahagaragara, noneho ndetse n'ibyizo za raporo z'iraswa ry'indege Habyarimana n'ibyazo bikarangira bikajya ku mugaragaro, abantu bagaharanira ubutabera mu buryo busesuye. Murakoze. Ndagushimiye muvandimwe 6B. Nagira ngo muvandimwe Theogene asoze kino kiganiro, ikiganiro twahaye na nyito uko Kagame DMI n'Abanyamerika batwerereye Ubufaransa jenoside yakorewe Abatutsi. Muvandimwe Theogene, mbese urakoze Joseph, Amerika nayo itari yahindutse muri iki gihe, itari yahindutse. Mbese aho ngaho ahubwo Kagame ntabwo yaba iriho yikuriraho mu nyota ku mugani w'Abarundi. Ijambo ni ryawe. Murakoze cyane Joseph. Iki gihugu bahugiye muri rwinshi, murakurikirana inkuru z'ahangaha, hari n'ibibazo haba mu gihugu ndani, hari n'ibindi bibazo biremereye cyane mu rubuga mpuzamahanga, ku buryo u Rwanda ntabwo mu by'ukuri umuntu yavuga ko kuri rada, nubwo nk'ukuntu tumaze iminsi tubisobanura Joseph, u Rwanda buhoro buhoro ariko mu buryo bizagira ingaruka zikomeye, ruragenda ruhinduka military base y'iki gihugu, base militaire y'iki gihugu, Abongereza ndetse na Israel. Nagira ngo rero nsoze mvuga nongera gushimangira ibi bikurikira. Icya mbere ko iyi raporo mu by'ukuri ije ikomeza mbese kuvuga ya nkuru yo tumaze igihe kirekire tuzi kuva muri 1994, ya nkuru ya FPR-DMI, ko nta gishya ije mu by'ukuri, noneho ivuga ibya ya raporo ya Mucyo, ariko noneho ikaba yashoboye kubigeza mu itangazamakuru mpuzamahanga hirya no hino. Ubwo kuri Kagame akaba yavuga ko yahabonye amanota. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri cy'umuntu yavuga ni ukwibaza ati impamvu ni izihe? Impamvu ni ukubera ibibazo bya politike mu gihugu, uko abanyarwanda babona Kagame, uko abanyamahanga babona Kagame, biriya byiswe amatorwa, n'ukuntu mbetse yiyimitse imyaka kugeza 2034 cyangwa se kugeza igihe Imana izamuhamagarira, ntabizi, natwe ntitubizi. Ariko urabona kubera politike n'umwuka uri mu gihugu mbere na nyuma y'ayo matora, urabona ko ari ikintu kimuhangayikisha agomba kuba azirikana. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri ni umwuka mubi atera mu karere, haba muri Uganda, mu Burundi, muri Congo ndetse no muri Tanzania, uko bamubona n'ukuntu ababona, n'uyu mwuka agerageza kubiba watuma agaruka mu ntambara zatigeze avamo, ariko dore ko asahurira mu nduru no mu ntambara akunze guteza akarere, cyane cyane nk'aho ngaho muri Congo, aboneraho umwanya wo kwica no gusahura.
uko uwo mwuka rero uri mu karere cyane cyane ubushyamiranye afitanye na Uganda ni impamvu ya kabiri, no mu karere ni impamvu umuntu yavuga ya kabiri. Iya gatatu ni ibijyanye n'indege yagize uruhare mu guhanura, watanze amabwiriza guhanura iyo ndege yaguyemo abaperezida babiri. Icyo kintu akaba azi ko gihora gikurikiranwa mu Bufaransa kandi kitamugwa neza. Hakaba rero hariyo n'icyo cya kane cyo kuvuga ko mu by'ukuri hari ibyaha ari we n'agatsiko k'abasirikare, ibyaha bakoreye abahutu, jenoside n'ibindi byaha nk'ukuntu byatangajwe na mapping report n'andi maraporo menshi yagiye abivuga, amaraporo mpuzamahanga, atari ibingibi byo kugenda ngo usesere ugende ubwira abantu uti ngaho nimunkorere raporo, dore kandi ndifuza ko raporo izaza ivuga ibingibi dore n'imyanzuro nshaka ni iyi ngiyi. Niko yabigenjeje. Ariko ayo maraporo yandi avuga ibyaha byakorewe abahutu, byakorewe abanyekongo, kandi ari amaraporo yubashye, uretse ko ibihangange mu rubuga mpuzamahanga rutifuza ko hari ibyakorwa mu gukurikirana ibivuga muri ayo maraporo. Kuba bidashoboka uyu munsi ntibivuga ngo n'ikindi gihe ntibizashoboka, kuko ibyaha byakorewe abantu ntabwo bijya byibagirana. Ntabwo wakwicira umuntu ngo azibagirwe ko yapfushije. Ibyo ntabwo rero bizigira bisibikara. Amaherezo mu mateka yacu bizongera abantu babikurikirane, ababigizemo uruhare bamenyekane, banabihanirwe. Icyo narangirizaho rero ni icyo ngicyo nyine umuntu yibazaga, kuki se Ubufaransa bwo butagira icyo buvuga. Ndizera ko buzikubita agashyi bukabona ko ntabwo ari kuri Kagame gusa, kurabona ko bitangiye gufata indi ntera ubwo yize kujya yishyura abantu bakabishyira muri za media. Opinion publique yo mu Bufaransa, yo mu Burayi, yo mu Bwongereza ku rubuga mpuzamahanga, opinion igendera ku byanditswe, byaba ari ukuri atari ukuri, ariko ni ibintu bishobora kugenda kubera ko bivugwa umunsi ku wundi, nk'ukuntu ba Stalin na ba Hitler babivugaga ngo ujye ubihozaho amaherezo abantu bazabyemera. Ni ibintu byo numva nanjye Ubufaransa budakwiriye kurekera aho ngaho, ariko kandi nongere ngisubiremo kandi tuzakomeza tugisubiremo. Twari twavuze nta jenoside yakozwe n'Ubufaransa. Jenoside y'Abatutsi yakozwe na MRND-CDR, jenoside y'Abahutu yakozwe n'agatsiko FPR DMI. Naho ngaho narangiriza Joseph.